Turashimira abanyarwanda by'umwihariko abanyarwanda muri rusange kubw'imyaka 40 tumaze tubakorera matera dutangije urugamba rwo guca nyakatsi ku buriri tukaba tubona tumaze kurugiye muri iyo myaka 40 turabashimira rero kuri icyo kizere batugiriye tubabwira ko tudateze kubahotenguha nka Rwanda Form nk'abafatanye ko rwa turi di Rwanda tumazemo igihe twari twateganyije ibihembo bitandukanye muri turi di Rwanda aho umuntu agura matera imwe bakamuha umusego hari n'uguze inini bakakongera imisego ibiri iyo promosiyo yatangiye tariki 19 z'ukwa kabiri izarangira tariki 30 z'ukwa gatatu 2023 twanze kuyigira icyumweru kimwe twumvaga ari gitoya tuyigira ukwezi n'igice kugira abanyarwanda bitegure baze bagurize matera babone izo mpano z'imisego ariko icyo nakongeraho aho ama etapa azagenda arangirira ko twabazaniye umuhanzi Marina nk'uko Rwanda Form imenyereye muri bizi twajyanye ba Shadibu ba Jay Polly ba Naomi dukorana bakwinica buri mwaka tuba dufite agashya umuhanzi twazanye twereka abakunzi ba Rwanda Form kuri ubu turi kumwe na Marina muri tudi Rwanda yose aho tugezeho akora show abafite imisego abafite matera abafite gift nyinshi atanga igihe umuntu asubiza ibibazo neza tukazimuha hari igihe ubuzi kubyina tuba dufite ibihembo tugenda dutanga kuri buri etapa hirangiriye n'ubu nkamusanze turi ku mucuruzi wacu naho Marina ari gutanga ibyo bihembo ngira ko n'ahandi hose tuzaca batwitege batwitegure ko tubafite ibihembo bya anniversaire tuzagenda tubaha uko irushanwa tuzagenda turangiriza etape Tour du Rwanda tubonamo umusaruro buriya kubera imyaka 40 tumaze no muri 89 twigeze kujya muri Tour du Rwanda ariko kuri uyu international twatangiye 2016 urumva tumazemo imyaka irenga 7 rero tugenda twegera abakiriya nabo batubona batubaza ibibazo tubasubiza bigenda bidufasha cyane muri gukomeza kwamamaza brand yacu nubwo tumaze imyaka 40 ariko visibility tuboneramo hano nayo iradushimisha abantu bagomba kumenya ko tugihari tugikora neza tukiri kwisonga tuyoboye matera mu Rwanda